Uyu muganda ngaruka kwezi ku rwego rw'akarere ka Musanze wakure mu murenge wa Cyuve mu kagari ka Bukinanyana hagiye kubaka ibiro by'akagari. Aha niho Senateur Bizimana Evariste ari kumwe na Depite Murikatete Maria Teresa bifatanyije n'abaturage gutunda amabuye bayakura muri metero 800 bayajyana abandi basizaga ikibanza kizubakwamo ibiro by'akagari ka Bukinanyana. Bahereye ku buryo babonye izo ntumwa za rubanda zikora zishikaye kandi zubaka ibiro by'akagari kabo. Abaturage bavuze ko ari amateka mashya meza kandi ari n'ikimenyetso cy'imiyoborere myiza kubona intumwa za rubanda zaje kwifatanya nabo. Hiriye he Jean Pomusene kera abategetsi b'igihugu nta nubwo twabamenyaga biberaga mu biro bakibera muri za Kigali bakigenda mu mavatiri umuganda ugahagirwa abaturage. None rero kuba abategetsi bakuru barahagurutse bakaza kwifatanya natwe ni ibintu bidushimishije cyane. Nitwa Kayita Sijidete. Intumwa nziza kandi twohereje zamanutse mu mudugudu wacu ndetse no mu kagari kacu kuza kudufasha kubaka akagari k'igihugu cyacu. Navuze nti kambatera inkunga abana banjye. Mu butumwa yatanze umuyobozi w'akarere ka Musanze wungirije ushinzwe ubukungu n'iterambere mugenzi Jerome mu izina ry'umuyobozi w'akarere yasabye abaturage gufata neza ubutaka bakajya bubaka hadashobora guhingwa kandi bakita ku bikorwa remezo byose begerezwa. Mu ijambo rye Senateur Bizimana Evariste yasabye abaturage gukomeza kwizamura no guharanira ku Rwanda rutera imbere koko. Yayukije ko ibihe byo kwibuka ku nshuro ya 19 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda Rwanda rugiye kwinjiramo zireba buri wese bityo bakaba basabwa kuzigira izabo. Igihe turimo ni igihe gikomeye, igihe abantu bagomba kugeramo bakumva ko hari ukundi bagomba kwitwara. Imvugo isesereza, kwitabira ibiganiro ntuvuge ko wowe bitakureba, gahunda ziriho zikitabirwa uko bikwiye ukanabigiramo uruhare. Kijyanye no kwita ku bikorwa remezo yabasabye ko buri wese agomba kuba igicoro ibirinda kuko Leta ibyubaka kubera ko ihora ibatekerereza ibyiza. Ku bijyanye n'amatora y'abadepite hateganywa muri nzeru uyu mwaka, Senateur Bizimana yibukije ko imigendekere myiza yayo ari inyungu z'abaturage kuko ariyo shingiro ry'umutekano. Amatora aduha umutekano kuko mutora abantu mwizeye ko bazabagirira icyo babamarira. Kirimo gikomeye ubutumwa bukomeye burimo ni uko kugira ngo Perezida wa Repubulika ashobore kuyobora neza agomba kugira inteko itora neza amategeko. Niyo mpamvu mugomba kwitabira neza kugira ngo mutange inteko nziza izafasha umuyobozi w'ikirenga cy'igihugu cyacu kugira ngo ya gahunda afitiye abanyarwanda igerweho neza kandi nta nkomyi kandi muri demokarasi. Ikindi abaturage bashishikarijwe no kwitabira ubwisungane mu kwivuza, gufatanya mu bibafitiye akamaro no gukomeza gushimangira ibyiza bigejejeho mu nzego zose. Tuyishime Jadofils, Orinfor, Musanze.